Oh, turabifatanyije we. Oh, turabifatanyije we. Oh, turabifatanyije we. Oh, mureke kubwima. Ye yivuge. Kubwima. Gore yatsenga kawubyinnyera. Ye yivuge. Ye yivuge. Ye uwo mubyeyi nayivuga. Ye yivuge. Nayivuge. Ye yivuge. Rayivuze. Ye yivuge. Ye Mureke kubwima. Ye yivuge. Kubwima. Mureke kubwima. Mureke kubwima. Mureke kubwima. Hallelujah. Haleluya. Reka akomerezeho no gahunda ya hano. Murakoze cyane. Haleluya, haleluya. Genda n'Imana isarutahure. Nga na Mariya ngo Mariya ngo ni Haleluya. Imana irabazi kuturusha. Haleluya. Mariya ngo ni hagati. Amen. Imana ni ibanga rigize riti. Mwumva mugiye kugendana n'Imana ni iki? Amen. Haleluya. Haleluya. Tubaneze kubwira ubwo bw'umubyeyi dusanze mu rugo, ndanezerewe cyane. Ngwino hano tugusengere. Reka buriya dusengere. Haleluya. Imana yacu y'u Rwanda. Reka wumva kubabara he mu buzima bwawe? Musengera n'uyu mukobwa aja arubaha nyina. Yo kuza ari kunshibaguza bagahagararamo nakigira gutya. Uri minisitiri, ngiye gusengera muri iki gihe. Wowe umwana wo mu gihugu. Haleluya. Uti Imana ikora. Ni ukuri. Abantu ntabwo tumusengera. Haje mufatara tumusenge. Nandi nyina wababyaye bazazana nyina wababyaye dore bahagarara hamwe. Gusenga Imana ireme neza. Haleluya. Ya nyoko ni ndosho. Ari kuyireba. Himbaza Imana. Haleluya. Amen. Umukobwa igihe azaba yabaye umusirikari, yabaye inkotanyi, ahimbaza Imana. Tugiye gusenga. Nyoko ni ndosho. Mana y'amahoro, Mana y'ibambe. Umugenda musengera mugutuye. Afite amarira n'agahinda n'umuborogo. Kandi Mana yagutuye abana be. Mana, nk'uko data Samweli bamukumurikiye, niko n'aba bana Mana abamurikiye kugira ngo Mwami uhereye uyu munsi, Mana, bagire imbaraga zo gukora umurimo wawe kandi bagire n'agaciro. Mana, nawe uzabaremera amateka, bazumve ko umukozi wawe yageze mu rugo agasenga ibyogerera muco. Asenga cyane rero imyuka mibi itera runo rugo, imyuka mibi igendagenda, ya yindi iva mu Bugande, Mana, y'imyoherezanyo, ya yindi y'imirengano. Oh haleluya, dore yahagaritse mu mutwaro wa Mana. Gira neza uru rubyaro, gira neza runo rugo, iyi nzu yose ndayisengeye, bereze umugisha, abonekamo amahoro n'umutekano. Bisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana ibarinde. Ndirukanye ihumura wowe nawe ukucumura urumva mubyeyi wanjye wowe nawe gari.